rero aba Trump ubusindi batinde ariko nawe yaramujonje niyo atumye nagiye iyo communication rero niba tugitekereza yuko Twitter ari shaka gukemura ikibazo then we have to challenge our leaders bo leaders ni nabo cyane cyane batinyira Twitter bayitinye nayikubwiye bayitinye igende hindu kuko iteye umuntu gituma nibaza ariko ikiza cyahana nuko mu nzego za leta haba hari imbaraga n'ubushake bwo kwirinda reka nizere ko muri hose muguye neza nyandike nsi infra yacu mutabaruka Angeli turi kumwe tabaruka wongeye turahari tumeze neza nta kibazo meze neza wi turi muri mudu ariko ejo abantu bose barambiye ngo nkubwire ngo ntuzongere gutinyuka ko abantu ambushe bande ibintu byo kwambushinga abantu it's not good ahubwo abantu bose bari kumwe ati mujye mubahamagara ayo ayo muramenyera tubahamagare tubuze ibiri mu nshingano zabo reka reka hari ntabwo nshingano zibazwe reka twite cyane tugaruke ku kintu kimwe twashimira inota twabonye ku bijyanye no kurwanya ruswa twabonye inota rimwe ariko njye ntabwo narishimye washakaga iki ibindi bihugu bifite za 88% ku ijana twe dufite 58% utekereza ko kurwanya ruswa byadohotse cyangwa abayirya n'abayitanga bashobora kuba baramenye baraprofesi intege nke zirimo kuyirwanya ruswa mu Rwanda yakajije umurego ariko ihindura uburyo kuko ruswa ni nka virus kuko umunyerondo muri iki gihe cya corona bwo ruswa yabaye nyinshi abantu benshi bashobora kuba batabibona wenda bishobora kuba kubera nta bantu bahura na benshi kugira ngo bakore ubushakashatsi ariko umunyerondo murahura akarya akantu ndakubwiza ukuri abantu barya abanyerondo ubu ngubu bameze neza uzumva ari ucomplaining mushaka noneho uretse n'abanyerondo inkuru yakozwe hano mu cyumweru gishize igaragazamo abaturage bavuga ati njye iyo ntanze ruswa bituma serivisi yanjye yihuta niba ntanze sibyo bintu bya geveni bakanyihera inka urumva ntabonye ifumbire simbonye n'amata ni ukuvuga ngo abantu bose binyereka ko ruswa abantu benshi burya bayitanga baranayitanga ariko gutanga ruswa egari kuyirya kuko abafite uwayiha bivuze rero bivuze iki bivuze ko ruswa mu Rwanda iri hejuru hubwo niba mu bindi bihugu baba babona ariya manota bivuze ko rero ruswa yaciye ibintu kuko hari mu Rwanda ruswa iciye ibintu icyo mu Rwanda cyo mu muco w'abanyarwanda benshi nge narabikubwiye uranseka naje gusanga gutanga ruswa bishobora kuba babifite muri ADN hari igihe umuntu ashobora kubwira turankorera iki arangiza akavuga ariko se buriya nangahe ndabaza se uragura serivisi ngo uhaye itangirwa ubuntu urashaka gutanga iki ejo umuntu yampamagaye nge buriya ngenda ku ngero zihari ziba zifatika arambwira ati ndaha naha rwamagana hari abantu bahora barwana muri karitsiye induru zaravuze baduteza umutekano muke arize yarabimbwiye nehe mu nkore ubuvugizi ubuhe ko abantu bahora barwana hano ku musozi ni oke ati hanyuma bisaba ngahe namakize bisaba ngahe mukaza hano mukankorera ubwo buvugizi ndo bantu barwana ku musozi ariko bisaba ngahe ndabwira nkubwiza ukuri iyo yaba ruswa kandi umuntu agenzuye neza waba ushaka kujya gusebanya ukoresha ifaranga bisaba ngahe nze ngiye gusebanya ruswa nyirye hanyuma ngufashe no kuvuga ibyawe byanyeretse ko mu Rwanda nibyari babo nta cucuza ruswa ifite imizi ikomeye ndetse imizi yayo ni urutare icyo nakubwira cyo ntabwo ruswa iteze gucika ku isi ni nayo mpamvu nta gihugu gifite ijana ku ijana wenda ingamba zo kwirwanya zabaho ariko icyo nkubwira cyo ni uko ruswa imeze nka virusi yihindagura igenda ihinduka uko iteye ariko icyiza cyahana ni uko mu nzego za leta haba hari imbaraga n'ubushake bwo kuyirwanya ku buryo muri serivisi za leta nyinshi usanga nta ruswa igaragaramo keretse mu butaka niho byari biri cyane no mu bindi bitandukanye ibintu uvuga uretse se gato ndashaka nze kukwereka ruswa mu bihugu bimwe uraza guseka kubonana na muganga utanga akantu kugira ngo umugereho warubize mu bihugu bimwe na bimwe
nawe nako batanga uvuga ngo giye kora na muganga ndashaka kugerayo ukuri umuntu yaza akavuga ati niba ushaka kora na muganga uraza kubanza gutanga akantu ku ruhande tuguhitisha ubonane na muganga none se ugiye kubita rugasanga ni nimero batanga bakurikije uko bahageze ukabona umuntu baramubira igitanyo bamukuyemo inyuma baramujyanye baba mujyanye ni kubera ashobora kuba arembye cyane ashobora kuba apfiraho kandi arembye rwose n'abaturage bose bamaze kumenya ko atambuka baramutambutse atarembye ameze nkawe ukabona nk'umusekirite nyine n'umunyuranye cyangwa se umuplante abasekirite nabo barya ruswa ku mpamvu runaka nubwo ngo abasekirite benshi barya ruswa cyane cyane kuri banki sinzi niba ubizi neza kuri banki ho barazicocoma ndabizi cyane ngiye uburyo avuga ati hari ukuntu abaza gutambuka cyangwa n'ikirekire abaza akabwira ati afande se tubigenze neza urabizi ko icyo gihe nabo barabizi ko abantu benshi bakunda kwitwa abafande eh nigeze abafande se none se aza kuvuga ati afande yoze se uraza nawe guhagarara kuri iki kirongora ikirekire kandi ikirekire kandi connection iri kugenda gake ariko rero hari ukuntu wabigenza ugacimbira ukagerayo ujye kurura hirya abazi afite uwaziranye nawe kumagishe ujye kuwo hirya hariya nawe agahita azenguka ngo nkimwereka akamenyetso ka vi ku mutabara kuko uzaba umuntu watanze ruswa ntabwo ujye mwaka ruswa agiye sinjyana nayo ushobora kuba watanze ruswa y'umurongo oya babibona ukuntu babigenza baduca agahita amwereka akagura cyangwa gutya biba bisaba tuba tubabonerega akenshi tuba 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 wicisha uwo muntu bantu batubwira ereka yahoze cyane nuko yari agiye gutora kuko hanze byari byo kajyana imodoka nayo iparitse uri kumureba agahita yinjira mu leta akomeza nyine bakamuha amadolari y'agatanu urabona ko kugira ngo utinde watanga ikiguzi cyose urumva rero ko niba nawe muntu atanga ibihumbi icumi byo bakamuha inka kandi yari kuzafata yitunze ubu urumva yashimira uwazizanye urumva ko ruswa irahari mu Rwanda ni ruswa gusa ahubwo niba mu Rwanda tuvuga ngo mu karere dutuyemo u Rwanda ruza mu b'imbere niba tuza mu b'imbere ni ukuvuga ko ibihugu byazengereye uyo ahandi ndakubwiza ukuri no kujya ku biro kugira ngo ubone n'umuyobozi haba hari umuntu uri hafi aho ngaho kukubwira ati ariko kugira ngo winjire hano ugomba kumpa akantu nkagukorera buki ariko no ku karere hari daso daso se nayo irarya se daso none se daso atwaza ibitabo meya amumenyera binjira niwe se resepsiyoniste ni gishe unike none se daso yahurira he na ruswa daso ketse wenda zimwe z'akajagari abuze akajagari arya bwa buropfopfu bwo mubaza ubuzayi ariko aba bandi uhagaze ku biro gutya yageze akakoma akamusanga bati yeye ntuzi ari hano ari gushaka yamwageze bati komeza kuko mba mwavuganye kitwa idoga inyuma y'inkuta ariko se umuntu utanga ruswa kuva ngo ngiye kureba meya nkabitangira ruswa kugira ngo se bigende bite none waragiye inshuro eshatu enye eshanu mubura ubuse birashoboka ni nabyo bishoboka cyane mbese ntabwo uzi abantu basiragizwa ku biro by'abayobozi namwandikiye kuri twitter se natagusubijeze ngahita nshyiraho nti uyu meya ariko sinzi ibyabamo bahita bareka ati ikibazo cyawe twakimenye turi kugikurikirana simvugo si haraho abantu bamaze kumenyera ko ngo bandika kuri twitter ngo perezida akabibona abaminisitiri niba akabibona icyo nkubwira cyo hari ikintu kimwe mwibeshye ngira ngo twitter kugeza uno munsi abayobozi bose siko bari bafite umwanya wo kwirirwa kuri twitter hari abantu bahandoringa akawunti zabo hari igihe abona ibyo wanditse rimwe na rimwe agasanga nta n'impamvu yo kuvuga ngo akabibwira naho byari kuba byajya ariko twitter niyo itesha agaciro hari ibibazo byinshi byavugiye kuri twitter bihita bizamuka babiri bane baguhamagara ati uramenye utabishyira kuri twitter ikibazo twakimenye turimo kugikemura reka ngusobanurire hari ibintu bimwe mujya mwibeshyaho cyane ni ukuvuga ngo n'ubundi urandika yego abantu bagakompleyininga ariko muri iki gihe bisa nk'aho abantu bamaze no kubimenyera kubera misuse ya twitter ku bantu bamwe nyemera kuri icyo kintu tukivugeho ni ukuvuga ngo harimo uyu munsi wa none kera twitter twayoboraga nk'urubuga noble nibyo wabonaga rutandukanye na facebook facebook yabagamo akajagari n'akavuyo ariko ka kavuyo kari kuri facebook kimukiye kuri twitter yabonye iri mu guhomba sinzi umuntu ejo ndambwira ati dore n'indaya zigeze ijya twitter asigaye yigurishijeho n'indaya ni ukuvuga ngo rero n'abayobozi bubahaga twitter kubera uburyo wabonaga ariyo abantu bari intellectual wabonaga ariyo umuntu uziho koko ari umuntu usobanukiwe kandi ari umuntu uri polite none uzasangaho udupeti dukonje abatukana uzasangaho abita ngo ni sanitayiza abita ba sanitayiza uzasangaho all the cyber bullies uzajya mu bijumba kandi uzasangaho indaya zigurishirizaho n'ibindi nk'ibyo ngibyo rero kugira ngo ubone umuntu ari muri ibyo ngibyo bizagira ahantu ubundi babone bati nkuko ntitwanze yuko kugeza uno munsi nta rubuga ruta facebook kugera kuri masi ku bantu benshi urabyumva neza ariko abantu bakiri kuri facebook bangana iki
bitewe nako kaduruva yo abese barazihunze ubireka gusa kuzabireba ibyo abandi bavuze ariko kuvuga ngo nge ngo ndazinduka ngo posting kuri Facebook ngo what do you think urashaka kugira ibyo ntekereza kubera iki no icyo abantu babo bagomba kumenyeza imbuga nkoranyambaga ko tuzikoresha rimwe na rimwe zizadutera ikintu kimeze nko kugira agahinda gakabije by the way ibi bintu abantu bagomba kubireba ariko nabwo ni uburwayi kuko niba moods zawe zose umuntu agomba kuzikontrolinga ashobora no kugira icyo yakora kugira ngo ubwawe ube wakwirangiza cyangwa wakora n'ibindi ariko Twitter nubwo iri kugenda irushaho kugwa mu biganza by'ingegera n'indaya wenda ubwo byemeye ariko ari kufite byinshi kemura muri iki gihugu cyane cyane kuri ari cyo mvuga ko aba Trump sindi batinde yo communication nawe yaramujonje niyo yatumye nagiye iyo communication rero niba tugitekereza yuko Twitter ari shobora gukemura ikibazo then we have to challenge our leaders bo leaders ni nabo cyane cyane batinira Twitter impamvu nayikubwiye bayitinya ko ibintu ushobora gushyiraho umukuru w'igihugu ashobora kubibona so why can they batinya ko minisitiri w'intebe abibona bagatinya ko profesa Shyaka abibona hano mu Rwanda abantu batatu nkubwiye ubwo rero n'umuntu ugiye kuzakoresha Twitter nk'iterabwoba ntabwo ayiterabwoba ngo n'umwanya wo kubarega kuko tuba twarabuze tubarega ukabona urwego runaka wenda na karere kanze gukemura ikibazo cy'umuturage nta watageze n'umutangazamakuru yageze yabasha kugera ku mutwitter akavuga ati nkubitira ko kandi agatandika ati umuturage witwa gutya na gutya wana byageze gutya na gutya na gutya nta watageze banze kugikemura mugatanga ingamba abayobozi ku izina ry'Imana isumba byose akarere gitaka kwandikira kaca mu gikari cyase ahagaragara bose tandika ikibazo twakemeye turimo kugikurikirana bagusanga mu gikari dutabare ibi bintu bikuyeho twabimenye duhuze n'uwo muturage tugikemure tuguhaye iminsi ibiri sibyo rero nawe mwamukora blackmailing yo ntabwo ari blackmailing iyo ni igitutu pressure kuko niba bagiye guha abana akazi nk'aka ngaka barabona ngo witegure kuzakora under pressure ni pressure yandi ni pressure ubu hari ibintu tubonye rero tubonye yuko you people murimo murashaka ku blackmailing abantu mukoresheje social media no mukoresheje blackmailing ariko nyine mukoresheje jambo ritarire wakwitoze uze gusubiza ibyawe you want to blackmail people using social media platforms zanyu no kuba mwashaka gutwitinga abantu kutaginga abantu bamwe mutageze no ku nzego bireba icyo ni kimwe mu kuvuga ngo Twitter yazanye gusumba inzego no kuzisimbuka okay icyo ni kimwe icya kabiri twamaze kubona yuko ejo mugira ingeso mbi yo gukora ambushing ibyo nabyo twabibonye bwegeye ngenda bineza so kandi yewe bagara yuko nyine wowe gusa bamwe muri mwe mugifite ikibazo tugushima no kunenga icyo navuga rero tugushima no kunenga bamwe mu bantu baba niba nabita aba Twitter niba nabita ba influencers kuri Twitter abenshi muri bo baracyafite ikintu cyo nakwita niba nabyita excitement ariko idafite itari objective zealous ya nicyo kintu mufite kuko biva ngo ndabishyiraho ndabishyiraho ugasanga ndabishyiraho ndabishyiraho ibyo you guys ibyo ni gato mubwire abo bantu uvuze bafite umumaro ukomeye muri iki gihugu ndabemera ariko abenshi mu bacyafite mu buturage wowe niba sinzi niba ari wowe udetermine ubuturage bw'abantu kuko ntabwo bizi ubwawe aho bugarukira abenshi mu bacyafite mu buturage ntabwo bizi ko ari wowe wakwemeza abenshi mu bacyafite mu buturage niba ari wowe ubwize kwemeza urubuze kwemeza ko niba akarere runaka akace runaka kabuze umuriro ukwezi abaturage bavuga ati bidushyira ukabikubita utaka gace kabuze umuriro w'amashanyarazi ukwezi kose ntaho batageze byarananiranye ndende gahita imanuka ivuga avuga ati tujya kuko amasaha make umuriro ukabugezeyo sinzi niba umuntu ari we wita ngo afite ubuturage muri we sinzi niba umuntu ufata abayobozi bari guhuragura abantu akazana ku kavideo agakarambika ati dore nguyu gitifu nguyu daso nguyu gitifu undi w'akagari bari gukubita umuntu nguyu agashyiraho ribire ati manuka fata yiti bazana sinzi niba uwo muntu ari gukoresha ubuturage ariko buriya haramutse hagize ushyiraho ngo akarere kaca kanaka nanze kugira ko mvuga kateye imbere rwose nta muse karateye imbere byaba ari bibi so ari tinga soze byo rikuye ndakubaza bya bazo yiri kumbwira ibyo bya blackmailing byawe ntazi byari byo umvura kuvuga amara kandi kati gose inyagatare bameze neza ntago bakorera mu isoko ritubakiye the retweet byigeza ibi ni byo umva nyine abyo yabishyizeho simuzi ni munishyira ati akarere kacu ka nyagatare ntago bacuruzi bacururiza ku musozi n'imvura iguye ntago banyagira ndetse n'ibicuruzwa byawe ntago byangirika nkashyiraho akarere ka nyagatare kangendera n'igikombe kandi ndabeshye
ibyo ari bizi mfashe akarere kubeshya twabonye abaturage bavuga ati bicuruzwa byacu byangirikira mu isoko kubera ko turanyagirwa ntanubwo ryubakiye ntituzi n'ibyari byo ariko nge nkandika ngo ni isoko ryubakiye rimeze neza ndimo kubeshya bazagendera igikombe ibyo nibyo mushaka uzaba tuvuga okay reka tumikira badutumye tugaruka mu kanya tubatumikira ariko tubatumikira ariko soyiza n'abakosora tuzakomeza tubarege ko hari igihe twita yanyu muzayitesha agaciro mwebwe ubwami kubera ibyo mwandikaho ni nkuko n'ahandi hose abantu batesha agaciro ibyo bakora reka rero mbabwire you know njye ngiye guhanura ubuhanuzi bwawe niba ari kuri twita buvuga bwo nta uretse ko arapfuye Trump araje mu kanya turapuse sinzi ngo urundi rubuga rwamuguze Trump rwaramuguze reka niba twitwa twiteje twita mu gihombo cya miliyari na za miliyari na za miliyari Trump cyane kubera kumubroka bamubroka muzongera se kubona nde ushyushya urugamba ariko followers yari afite murabaza ni za miliyari none ariko mu Rwanda dufite kaze natwe tufite hano mu Rwanda bandika Sadat azajya bandika ako Sadat turamushakaho iki inshuti yanjye